Ndabasuhuje mwese mukomeje gukurikira ibiganiro bya TVT ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda n'amakuru mugiye kugezwa nanjye kubw'Imana Vedaste amakuru tugiye guhera amakuru ajyanye n'ubanyi n'amahanga abakuru ba diplomasi y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bahuriye I Roma ku mikoranire yiga ku Butaliyani n'umugabane wa Afrika umugabane rero w'Uburayi wiyemeje gufasha Afrika guhangana n'ibibazo by'umutekano ku Kongo bidindiza iterambere ry'uyu mugabane David Nzabonima arabirambura Afrika iteraniye I Roma abayobozi mu nzego nkuru za leta umwe ku wundi baratambuka imbere ya Minisitiri w'Intebe w'Ubutaliyani Madame Georgia Meloni arabasuza bakifotoza bagakomereza mu cyumba cy'inama iki cyumba bagisangamo abakuru ba diplomasi boherejwe n'abakuru b'ibihugu byabo hakiyongeraho abaherwe n'abayobozi b'imiryango mpuzamahanga itera inkunga inzego zitandukanye icyo cyumba cyanafatiwemo ifoto y'abantu bose bitabiriye iki gikorwa Muri uwo mwanya nibwo hagaragaye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Dr. Vincent Birutsa na mugenzi we wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Bwana Christophe Rutundura Parapenapara abo bombi bahagaze ku murongo umwe ariko hagati yabo harimo umuntu umwe ubatandukanya icyakora bacishamo bakamurenza amaso bakiganirira barakeye mu maso ndetse hari nubwo baseka icyakora n'uyu mugenzi wabo uri hagati arabafasha kwishimira ibyo bavuga ibyo biganiro byuje ibitwenge by'abakuru ba diplomasi y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byarangiranye n'umwanya w'ifoto Dr. Vincent Birutsa na Christophe Rutundura buri umwe yahise afata icyerekezo cye muri iyi nama ya mbere yahuje abakuru ba diplomasi y'ibihugu byombi muri uyu mwaka w'2024 umuyobozi w'umuryango wa Afurika yunze ubumwe Bwana Azarias Manura ayobora ibirwa bya Comor yavuze ko Ubutaliyani bukomeje gufasha umuryango ayobora mu guhangana n'ibibazo by'ingutu birimo n'umutekano Je salue le soutien de l'Italie. Nk'umuyobozi w'umuryango wa Afurika yunze ubumwe ndashima ko Ubutaliyani bufasha umuryango wacu mu guhangana n'ibibazo bidukomereye birimo ibishingiye kuri politike ubukungu n'umutekano. Kuri ingingo Bwana Charles Michel uyobora umuryango umwe bw'Uburayi yavuze ko ingingo nabo bagomba kurushaho kuyitaho kubera ko ngo iri mu byo nabo bashyize imbere. Les priorités du continent africain, mais aussi naturellement les priorités de l'Union européenne. Cela a été dit. Ibyo Afurika ishyize imbere natwe nibyo bituraje ishinga. Amahoro n'umutekano tugomba gushaka uburyo bwo kubishyigikira kurushaho. Twizeye ko tuzafatanya mu bwubahane kugira ngo tubashe gukemura iki kibazo cy'amahoro n'umutekano kubera ko twese kitureba. Nous croyons que la prospérité, la stabilité et la sécurité ça doit être notre destin commun. Abayobozi mu nzego zitandukanye zateraniye I Roma baremeza ko ibihugu bya Afurika nibishyiraho imbaraga zifatika zigamije kurinda amahoro n'umutekano muri Afurika ngo bizakingura amarembo ku mikoranire itanga inyungu zikuru ubuzima bw'abaturage mu bukene bukabije David Nzabonima TV 10 Tukiri makuru ajyanye n'umutekano ariko twerekeze mu ntara y'Urasirazuba mu karere ka Kayonza murenge wa Kabare hari umuturage utabarizwa nyuma yo gukubitwa na mugenzi we utaramenyekana hanyuma akamugira intere ngibi kandi bibaye nyuma yuko iduka naryo ryeri herutse gutwikwa so ubuyobozi bwa buzi by'iki kibazo reka tubyumve muri inkuru ya Yusuf ubona bagende Uwitonze Rico mu kagari ka Gitara muri uyu murenge wa Kabare avuga ko mu ijoro ryo kuwa gatana ari mata yakubiswe n'umuntu utaramenyekana ndetse n'uwahungiyeho yamaze kuba intere ngo ntagire icyo amufasha dore ko ngo bwambere yabanje no gutwikirwa iduka nabyo ngo bigapfa ubusaga hitamo kwigendera agasaba inzego z'umutekano kumutabara nani gutaha bwije ariko ntabwo bwije cyane kizari imbere yo kwasera umuntu ahita nkubitubiye nitora hasi nite hasi uko ntahagurutse ntago mbizi nahagurutse ndi kuvirirana nibwo naje mbwira abantu mbwira umuntu umwe ndambwa atariko ngiye ndakomeretse nawe sinamubona ariko namaje kwicara mu mwanya mutoya kuko yaramaze ko ngubitebuye ubwenge burashira pe nitura hasi nito yase ko nahagurutse nabuze n'umuntu umunana hano umwe abantu abaye sinzi icyo baba amahora ariko ngiye nizera ko nta muntu mbangamira iyi naga n'icuro ya mbere ubwa mbere ngiye nize kugira n'iduka baranari twika Icyo nsaba nanjye nuko bandenganura bakareba ikintu bamuhotera kandi ntabangamira abaturage. Bamwe mu baturage batuye muri aka kagari bavuga ko ubusanzwe uyu muturage ntawe abangamira kandi nta n'uwabwira nabi hakibazwa impamvu yamukirwa bikabayobera bityo bagasaba inzego z'umutekano kuhagera zigakora iperereza ry'ibimubaho. Mu buzima busanzwe nta kibazo cyo pe abanye neza n'abaturage nta kibazo nta n'urugomagira. Nta kibazo na kimwe ajyagirana n'abaturage. Ari umwana aramukunda ari umukecuru ari umusaza baramukunda nta kibazo cyo. Nta muntu ajya abangamira n'umwe uburyo rero nta muntu abangamiramo ni umuntu witwara neza ariko abantu bamuhiga ntago tubazi yari afiteho n'iduka bararitwika
nta kintu yigeze na kimwe nta usanga yitwara neza cyane ikintu twaza hano kugira ngo nyine bajye baducungira umutekano tumenye nabo bantu bagize ibanda baturimo tutazi ngo nabande ni bahehe baturutse hehe ego z'umutekano zitube hafi abageze banayo bafatwe umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco ku murongo wa telefone yabwiye Radio DC na TV10 ko bagiye kubikurikirana muri ubu buryo akurikirana tukamenya neza impamvu zabyo urumva hari gihe aba hari amakimbirane mu miryango cyo giye kugira ngo umuntu abe yakubita ibuye undi atamubona nta n'izindi nzego z'ubuyobozi zihari ngo zigenzure neza uko byagenze ni ukugenzura ni investigation ni cyaba cyateye cyo kigakurikirana tukamenya ni bande basanzwe bafitanye nawo amakimbirane buryo nabo bajya muri suspect mu gukurikiranwa icyo twe tuba dukangurira abaturage mu gihe hagaragaye amakimirane hagati y'abantu kutumenyesha ayo makuru mbere y'igihe kugira ngo tubashe kuyakurikirana no kureba uburyo ikibazo tutabwaho kigakemuka aba baturage bo muri aka kagari ka Gitaraho uyu muturage yakomerekerejwe ntibatana no kuvuga ko kuba uyu muturage yaratwikiwe akaba nakomeje gukubitwa ntihamenyekane ikibyihisha inyuma ngo kenshi biterwa n'uko rimwe na rimwe bikorwa ubuyobozi bwo muri aka kagari ka Gitaraho burebera ntibugire icyo bubifataho umwanzuro ubu hano umuntu afashe undi akamu kubita hano zina saa ntago ubuyobozi bushobora kuza ngo buvuge ngo uno muntu ngo yarenganye gutya na gutya birangira gutya kubona umubonye hari Yusuf ubona bagenda Radio TV 10 mu karere ka Kayonza Reka tuve mu makuru ajyanye n'umutekano twerekeze no makuru ari kuvugwa mu burezi nyuma y'imyaka ibiri hagiyeho gahunda nshya ya Equip Rwanda yo kwigisha abanyeshuri mu buryo bunyuze mu ikoranabuhanga ku bigo bimwe na bimwe baginga ya hari abanyeshuri n'abarezi babavuga ko iyi gahunda iri kubatera imbogamizi kuruta ibisubizo bari bayitezeho ese abayizanye barateganya iki ntambara garirewe 2021 2022 nibwo mu bigo by'amashuri hano mu gihugu ni ibigo bimwe na bimwe mu mashuri abanza hatangijwe gahunda yo kwigishwa mu buryo bw'ikorana buhanga ubwo buryo bw'ikorana buhanga ni ukuvuga ngo umwarimu ategurirwa amasomo n'abarimu bandi babizobereye bamara ko yabategurira bakayabashyirira mu buryo bw'ikorana buhanga ni ukuvuga ngo bakoresha igikoresho bita iPad cyangwa mu kimwe mu cyongereza bakita tablets hanyuma umwarimu akagenda asoma imbere y'abanyeshuri ndetse akagenda abigisha ni mu ishuri ry'umwaka wa gatandatu w'amashuri abanza mu rwunge rw'amashuri rwa Kagugu mu mujyi wa Kigali dusanze abanyeshuri barimo biga bakoresha ikoranabuhanga umwarimu afite iPad mu ntoki ameze nk'uri kwigisha ijambo ry'Imana arimo arasoma akandika bike ku kibaho hanyuma abanyeshuri nabo bagakurikira nk'ibisanzwe aba banyeshuri baravuga ko kwiga muri ikoranabuhanga rikomeje kubagira abaswa kugeza naho amanota yabo agabanutse kwigira imibare kuri ikoranabuhanga byo bikomeje kubabera ihurizo rikomeye barasaba kwigira mu bitabo aho gukomeza kwigira muri ikoranabuhanga dukoresheje zino tableti nyine ntago zidufasha kwitegura ikizamini cya leta twebwa dusubiza inyuma atwigisha ibintu twamaze kumenya guteranya n'imigabane kandi ibyo turabizi kandi aho tugeze ntabwo aribo baba bageze muri tablet bishobora gutuma dutsinda amanota wagiraga nk'amanota nka 80 mu mibare ariko ubu ngubu usigaye ugira 65 ni nko mu bizamini nagombaga kugira nka 75 none nagize 70 icyiza nyine yazajya yadutegurira ubundi akayatwigisha yo wayateguye umwarimu wigisha abanyeshuri witwa Vuganeza Elize iyi myigishirize ikomeje kugora abanyeshuri kubera ko itari ku rwego rwabo ushobora kubona umwana ari mu wa gatandatu ariko revu yari nk'iyo mu wa gatatu ubwo niba mwisha ibyo mu wa gatatu kandi azakora ikizamini cya leta wenda ibiri mu bitabo atari byo ari kwigisha nibyo byaba ari ikibazo umuyobozi wungirije ushinzwe amasomo mu rwunge rw'amashuri rwa Kagugu Bwana Seriveriye Bizimana avuga ko imyigishirize nk'iyi bigoye kumenya umwarimu w'umuhanga kuko nawe ngo ategurirwe amasomo arimo areba muri tablet bivuze ngo nk'umwarimu ufite byinshi byo kuba yabwira abana kandi by'ingenzi ntago abasha kuba yabibabwira kubera ko mu by'ukuri agomba kwigisha ibintu biteguye hari muri tablet umva ko mu by'ukuri njye ku bwanjye nabifata nk'imbogamizi kubera ko burya
uko nigisha n'ukuri yigisha bigomba kuba bitandukanye bijyanye n'ikiri mu mutwe yacu n'ubundi. Umuyobozi w'iyi gahunda yo gushyira mu bikorwa iri koranabuhanga mu mashuri bwana uwaje neza Crema avuga ko gutsindwa kw'abanyeshuri bishobora guterwa n'impamvu nyinshi zitandukanye. Icyakora ngo bizagaragara bazegera ibigo by'amashuri barebaho byapfiriye. Ntabwo nabikora gutya gusa nkavuga nti si byo cyangwa nibyo, byaba kukureba tukanareba n'izindi factors zishobora kuba zarabiteye, ariko wenda koko program ishobora kuba yarabaye delivered nabi muri icyo kigo cy'amashuri icyo gihe umuntu yabiheraho akabinoza. Ubwo yarimo abazwa iki kibazo Minisitiri w'Uburezi bwana Gaspard Twagirayezu yavuze ko abagize ibibazo by'iyi gahunda bagomba kubagaragariza kugira ngo bakurikirane. Barabizi ko iyi gahunda dukurikirana, ariko hari n'ufite ikibazo muri rusange, ikibazo cyihariye. Dufite aba inspectors kuva ku murenge kugeza ku rwego rw'igihugu, ndetse na gahunda ubwayo nayo ifite aba supervisors kuri field. Ikiza nuko icyo kibazo twakigeza ku bagishinzwe kugira ngo bagikurikirane hakiri kare. Haba hari nk'ikibazo turagikosora, ni byinshi turabikosora ari muri no gahunda ndetse no mu zindi gahunda dufite mu mashuri. Kugeza ubu iyi gahunda yo kwigisha abanyeshuri mu buryo bw'ikoranabuhanga imaze kugera mu bigo by'amashuri abanza 761, hakaba higishamo abarimu basaga 17,800, muri bo abasaga 16,600 nibo bahuguwe. Nambara Gahlewo TV10. Namakuru ya TV10 ukomeje gukurikira ari kugezwa nangiye ku bw'Imana Vedaste twerekeze mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rutsiro. Ahangaha rero mu gihe bamwe mu baturage no murenge wa Mushubati batuye muri aka karere ka Rutsiro bavuga ko busugi bumaze kuba amateka kuri bamwe mu bangavu cyangwa se mu bakobwa bajya gushaka bala batakirira amasugi. Hari ababyeyi bemeza yuko nubwo bamwe bitwaza ko ibi babiterwa n'ubukene, ariko bemeza ko umuntu ashobora kurinda ubusugi bwe kugeza ageze mu rugo rwe bitewe n'uburere yahawe kabone nubwo yaba abaye mu bukene. Emmanuel Ndahaye n'isugi pe uwo ni umusaza witwa Sinanga Batwari Martin dusande mu mudugudu wa Kanyinya akagari ka Suru umurenge wa Mushubati mu karere ka Rutsiro. Agaruka ku myitwarire ya bamwe mu bakobwa bo muri iki gihe avuga ko abo mu rugo rwe batajya bazerera kuko bahava gusa bagiye ku ishuri cyangwa gusenga, bityo ngo ntibajya barerekera ibyo batabonye iwabo mu rugo. Kwa bakobwa banjye se nta n'umwe ukubagana ko mbizi, dore nk'uyu nguyu n'umwuzukuru wanjye ararangije aseta medical, reba uko angana uko yagiye n'ubu n'isugi. N'isugi pe, hari n'undi mfite uri mu Bugoyi yize muri Espagne hariya, bagombye kumpamagara ngo naramucumbikiye ngo kuki ngo namucumbikiye mukize mu kigo, nti nta kibazo ngo noneho nasame inda nti ibyo mubyihorere, umwana wanjye nzamuhana kandi azabwira akanyumva. Bemera ubukene nubwo ndi umupovure, bakaguma aho ngaho bakirira ikitoki cy'amazizi ntabona ikijumba bakarya, ariko nta mwana wanjye yandariho. Ni mu gihe nyamara amwe mu baturage bo mu kagari ka Sure muri uyu murenge wa Mushubati bavuga ko nta sugi ikibaho, bashingiye ku myitwarire bamwe mu bakobwa baho akenshi ngo banabyarira iwabo. Ushobora kuba ufite ababyeyi b'abakene ukaba wabura amavuta, inkweto, wahura n'umuntu nyine nk'uyu nguyu ufite amafaranga akaba yayaguha mukaryamana nyine akabaguteye indagurire nanisijya ariko ibaho. Cyo ukora umwuzukuru wa Sinanga Batwari dusanze mu rugo maze uyu musaza akatwemeza ko ari isugi, yaduhamirije ko ntacyo umusaza yatubeshyeho nubwo atifuje ko tumugaragaza, gusa ngo ibanga ni ukumvira ababyeyi no kwakira ubuzima ubayiwe. Muzehe avuze ibintu by'ukuri pe, nta kintu wari wakora ntacyo pe, wabyemera cyangwa wabihakana I don't care. Sibyo, umuntu niyo yimenya we ku giti cye n'icyo ashaka. Kuvuga ngo baremera kuri isugi cyangwa kutari isugi, uhitamo gukora ibyo ngibyo ubwo nyine niyo mushinga aba yashoye, ni nayo myumvire ye. Ariko ikiza ni ukumvira ababyeyi kandi ugategereza igihe cyawe cya nyacyo. Kuko akenshi iyo utiyakiriye nyine niho ujya gushaka ibyo udafite, ugatanga n'ibidakwiye gutangwa mbese. Naho ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro bugaruka ku myitwarire y'abakobwa bubibutsa ko kwiyandarika nta nyungu bashobora kubikuramo, nk'uko umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage madamu Muganwa Marie Chantal abivuga.
byari ku murongo wa telefone. Icyo twigisha abana b'abakobwa ni ukwitwara neza, bakiga, bagakora, bakirinda gutwara inda zitateganyijwe. Iyo witwaye neza ni mu gihe ubushakashatsi ku buzima n'imibereho mu Rwanda bwo muri 2020 bwagaragaje ko abangavu baterwa inda bavuye ku 172,337 muri 2017 maze bagera ku 19,832. Nisugi pe. Emmanuel Ndahayo, Hadodis, mu karere ka Rutsiro. Tukiri muri iyi ntara y'Iburengerazuba ariko twerekeze mu karere ka Rusizi mu gihe urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzuzi bw'ubuziranenge ruvuga ko amajanja n'amaguru y'inkoko bitabarirwa mu nyama ziribwa. Hari abaturage b'umurenge wa Gihundwe bavuga ko bajya kubitoragura aho byajugunywe kandi bakavuga yuko babirya kuko ngo nta nyama ibigomba gupfa ubusa. Ndayisaba Jean de Dieu. Nyama ni nyama. Nta nyama yo gupfa ubusa. Iyo nyama itari yo gupfa ubusa nkuko bivugwa n'abaturage bo mu kagari ka Gatsiro, na amaguru y'inkoko, imitwe n'ibyo mu nda byazo, bavuga ko bajya gutoragura aba byashyizwe nk'ibyafite kandi gaciro, bakabitunganya binyuze mu kubibabura ngo bikavamo ifunguro. Bahita iminondori. Iminondori y'inkoko. Iminondori. Twebwe turabyoza, twamara kubyoza, tukabishyira mu musafuriya tukabicanira nyine byamara gucya tukarya. Ubabura imitwe yamara kubabuka ukayoza. Ugatsina na twatura nyine twatwa bitoragura nyine abantu babishyira muri za mundisi nyine nk'igihe umuntu atashya bwe nk'ukwiza bakabitambukana ku nyine ndatwoze inshuro eshatu nyine nterere mu mazi abantu batumeza agatsima umunono wa nkoko zingezi no kukura nuko zijya nyine ubwo turi kubona bari kuzikora barazitoba mu mazi nibarangiza abazirye zivara hejuru kuri shiti. Hari hejuru ku Rusizi baragenda nyine nka gutya baba bibaze bakabiba kubwo bakenera twapfunya ivu tugomba kubishyira mu safuriya tukabirya abana bakaramuka twapfunya ivu n'ubukene. Simba ari kurega Gaspar ushinzwe ubugenzuzi bw'isuku ubuziranenge n'akato ku bikomoka ku matungo mu kigo gifite mu nshingano kugenzura ubuziranenge yabwiriye gifite n'ikamaguru n'amajanja y'inkoko ubusanzwe bidafatwa nk'ibyagenewe kuribwa bitewe n'aho mbwiye babivane ingaruka ntiyabura ko kurumva deje niba bitara muri mondisi iby'uruvuye n'imyanda baba batoraguye kuko urebye guidance ya World Organization for Animal Health inoramuza mpuzamahanga w'ubuzima by'ubuzima bw'amatungo amajanja muri rusange ntabwo afatwa nk'inyama babyita mu byo bita by product animal by product mu gihe inyama yo ifatwa nka animal product amajanja yo afatwa nka animal by product bakavuga ko by product zitari intended for human consumption ubwo mu bisanzwe ntabwo bigenewe kuribwa n'abantu rona inkoko ikandagiza utujanja zirashobora gutwaramo za mikorobe zakwanduza abantu. Nubwo biruko ariko aba baturage bumvikana bavuga ko isosi bakura mu maguru y'inkoko ndetse n'ibindi bice byazo biba byatawe ngo yabirinde abana babimirire mibi bamwe bagasa n'abanenga babijugunya ngo kuko bapfusha ubusa inyama. Isosi irya ubugarida nta nubwo wagura injanga wayibonye ni intungamubiri rwose na muganga gupimye yayigusangamo pe ni ukuvuga ngo rwose iba ari intungamubiri ikubiye nyama ni nyama nta nyama yo gupfa ubusa. Twebwe iyo tuyigaburiye abana bacu niyo mpamvu abana bacu cyane cyane twebwe abashigajwe inyuma n'amateka niyo mpamvu tutakunda kugwaza abana bacu igwingira ugasanga ahubwo abana b'abakire nibo bari kujya bagwa mirire mibi abakire baba bajugunye nyine ziriya nyama. Mu gushaka kumenya neza koko niba amajanja y'inkoko yabagira intungamubiri inzobere mu mirire muremye nka Kaveniste yabwiriye Radio TV TN ati za byose amajanja y'inkoko harimo za karitijene ibyo bita amakaritiraje purito kandi katireji birimo za karisi umudaje byashoboka kabisa katireji birimo za karisi umuzi tuba turi bishe ntatuba turimo za fosifore za karisi umu kubamo zaba zirimo izo nyongera ariko nyongera ntungamubiri siku nshuro ya mbere mu Rwanda humvikanye barya amaguru inkoko bayirengajwe na bene kuzibaga kuko vuba aha hari abandi baturage bo mu karere ka Bugesera bavuze ko hari uko bigenza kuri bene izo mboga gusa nanone amaguru y'inkoko imitwe yazo n'ibyo mu nda bifatwa nk'ibyo kujugunywa ndetse bikanajyana n'amabwiriza y'umuryango mpuzamahanga ureba iby'ubuzima bw'amatungo nawe ukura amajanja y'inkoko mu bice byagenewe kuribwa kubwo bakenera twapfunya ivu ibiryoshye byahatari. Radio TV TN mu karere ka Rusizi Gendi Jean de Dieu Ndayisaba.
Reka tuve makuru ajyanye n'imirire twerekeze no makuru ajyanye n'imyidagaduro. Nyuma yaho bigaragaye ko igice cy'ababyinnyi ari kimwe mu bice byirengagijwe mu myidagaduro ngo abafite impano muri iki gice bazigaragaze. Kigo LG Consultant gisanzwe kimenyerewe mu gutegura ibitaramo cyatangaje ko kigiye gutangiza amarushanwa y'ababyinnyi yise Byina Rwanda. Kazamarushanwa azazenguruka igihugu cyose hashaka abanyempano, hakazatoranywa 15 batsinze urwego rw'intara, ndetse uzahiga bandi bose akazabona igihembo cy'amafaranga angana na miliyoni 5. Irakoze ya Rete ushinzwe umushinga muri iki kigo arabisobanura. Rero ariko urebye muri rusange usanga abantu benshi competition zirahari zitandukanye, iz'ubuhanzi, iz'ubwiza, iz'aba-DJ, ariko iyo urebye usanga nta muntu bigeze yiruka ababyinnyi, kandi ababyinnyi bafashe iyo urebye ukuntu kubyina bimeze ntabwo ari ukubyina gusa, bigendana n'amarangamutima, bigendana n'ukuntu umuntu yishima. Ni ukuvuga ngo iki ni ikintu gikomeye twagombaga kwibuka. Rero niyo mpamvu tudahagarara ku bahanzi gusa, ahubwo turi banini cyane kurenzaho. Niyo mpamvu twavuze ko tuzashyiraho studio, niyo mpamvu twavuze ko tuzabaho ibyago bitandukanye, ariko no kugira ngo tubahereze ubumenyi bukwiriye bwo kugira ngo icyitwa impano zabo bazibyazemo umusaruro. Iyo urebye ibigendanye n'imyidagaduro mu Rwanda usanga abantu babikorera gusa kugira ngo babikore, usanga ababyeyi badashyigikira abana, usanga niyo ubwiye umuntu kuko ari ibintu bigendanye n'imyidagaduro akubwira ko bizarangira uri guta umwanya ntabwo bizagera, ariko siko bimeze. Tuzabashyigikira, tuzabaha abantu babakurikirana, bazaba bafite management. Ni nayo mpamvu twashyizeho umwaka wose wo kugira ngo turebe ese ni gute bakwaguka, ni gute bitarangirira gusa muri ibyo bihembo, ahubwo bagira ubundi bumenyi burenzeho bwo kugira ngo ibyo bakoze babibyazemo n'amafaranga azakomeza kubatunga. Umuyobozi kandi asobanura ko mu gihe aya marushanwa azaba atangiye nta mbyino n'imwe izahezwa, yaba ijyanye n'umuco nyarwanda ndetse n'izijyanye n'umuco w'amahanga. Dufite kategori eshatu abantu bazakompitingamo, harimo imbyino nyarwanda, hakabamo creative contemporary, harimo hakabamo na urban. Izo zose kompetisiyo izaba mu gihugu hose, intara zose uko ari eshanu. Hanyuma uko bizajya bigenda ni uko nta muntu usabwa kuza i Kigali, tuzaba dufite website abantu bazajya bajyaho bakiyandikisha, bamara kwiyandikisha bakapurovinga video yabo y'uko babyina y'amasegonda 90, hanyuma akariyo tuzaheraho duhitamo abazajya no mu marushanwa rusange. Keje mu gace k'ibintu bidasanzwe ariko nabyo bibaho umenyereye ku wa mbere. Uyu munsi tujye kugaruka ku muntu wamaze igihe kinini mu bukonje kandi akaza kuvamo ari muzima, ibintu bitigeze biba ahariho hose ku isi. Denise Mbabazi Mpambara, ibi byagenze bite? Nyuma yo kumara amasaha 3:46:45 ahagaze mu rubura, umunyapolandkazi yabaye umugore wa mbere umaze igihe kinini mu bukonje kuruta abandi bose ku isi. Uwo yitwa Katarzyna Jakubowska, afite imyaka 48 y'amavuko, akomoka mu gihugu cya Poland. Ubu rero byemejwe ko ariwe mugore wa mbere ku isi wamaze igihe kinini mu mazi akonje cyane kugeza ku rwego rw'uko yari yahindutse urubura, ndetse umubiri we ukabwihanganira kurusha abandi bose bo ku isi. Ubusanzwe iyo amazi yakonje cyane kugera ahahinduka urubura aba ari ku gipimo cya 32 munsi ya zero. Abahanga mu by'ubuzima bakavuga ko igihe kinini kiremwa muntu cyamara muri ubwo bukonje kandi atifubitse ari 10 gusa. Byumvikane ko uyu mugore yarengeje igihe, dore ko yamazemo amasaha 3:06 muri ubwo bukonje, ndetse akavamo akiri muzima nta kibazo afite. Nyirubwite akavuga ko byamusabye kwitoza inshuro nyinshi, kwimenyereza ubukonje ndetse no gutoza ubwonko bwe kwakira ubukonje bukabije by'igihe kirekire. Amashusho yafashwe n'ikigo Guinness World Record amugaragaza akuramo imyambaro agasigarana utwenda tw'imbere gusa, ubundi agahagarara mu kumba gato kari kakozwe bagasukamo za barafu, ni ukuvuga urubura rwinshi, kugarukira ku ijosi ku buryo umutwe we ari wo gusa ubugaragara. Kwiyemeza gukora akagashya ngo yabitewe no gushaka kugaragaza ko abagore bashoboye, ndetse asaba bagenzi be gutinyuka bakagerageza gukora ibyo basaza babo bakora, byaba ngombwa bakanabarenza. Ni mu gihe wari usanganywe agahigo nk'aka mu cyiciro cy'abagabo ari umunyapolandi nawe witwa Krzysztof Gajewski, wamaze amasaha 3:11 yarasimbuye kuri uwo mwanya uwari waramazemo isaha 1:53. Katarzyna usanzwe ukora ibijyanye n'imideli akiva muri urwo rubura yagize ati: "Nizera ko abagore dufite imbaraga zihambaye. Nashakaga kwereka abantu banjye ko icyo dushaka cyose twagikora." Hagati aho ariko, mbere y'uko atangira irushanwa yabanje gupimwa ngo barebe niba ubuzima bwe buzira umuze, ndetse ko nta bibazo afite, ubukonje bushobora gutuma birushaho kuba bibi, byose rero ngo basanze ntabyo. Hagati mu irushanwa nabwo hari itsinda rishinzwe ubuzima,
aba bagenzuraga niba amaraso atembera neza bakareba uko ubuzima bwe buhagaze ngo bamenye niba bamukuramo cyangwa gumamo byose ariko ngo basangaga bimeze neza kugeza aho ubwe yisabiye ko bamukuramo icyakora ngo haraho byageze acika intege bitewe n'abantu bamubonaga bakamuca intege bavuga ko ibyo arimo ari ubwiyahuzi cyangwa atari bubishobore gusa ngo ntiyabahaga umwanya ahubwo yabwiraga ubwonko bwe gukomeza kwibuka ikimugenza uyu rero ngo yifuza ko abantu bose batinyuka ndetse bagaharanira ko inzozi zabo zizaba impamo nkuko byamugendekeye dore ko yahoraga arota kuzegukana ibihembo by'ikigo Guinness World Record kugeza ubu ntibizwi neza igihembo burumwe atwara icyakora mu mwaka 2006 umunyapani Shuji Nakamura yegukanye igihembo bitewe n'uruhare rwe mu guteza imbere ikoranabuhanga na siyansi icyo gihe yahembwa amayero agera ku 1,637 miliyari yashyize mu mafaranga y'u Rwanda. Noneho duteze amatwi urateganya gukora iki? Njye nitwa Denise Mbabazi Impambara reka nsoreza aha naho buta. Ibyo bibaho. Bibaho se? Mais non, ça n'existe quand même pas. What? This is unbelievable. Oya nibishoboka. Byabaho se? Nyamara bibaho. Nabyo bibaho. Ibintu bidasanzwe ariko kandi bibaho. Aka gace nako katwerekeje makuru ari kuvuga mahanga aho ishyaka riri ku butegetsi muri Afrika y'Epfo ANC ryahagaritse Jacob Zuma aho yari perezida w'iki gihugu nyuma yaho ashinze ishyaka rye. Olive Yambabari. Reka makuru avugwa hanze y'imbibi z'u Rwanda tuyahere ku nkuru ivuga ko umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis yibukije abepiskopi bo ku magabane wa Afrika bateye utwatsi bwiriza rye ryo guha umugisha abaryamana bahuje ibitsina batinganye ku isi ko nta muntu n'umwe kuri iyi suta ari umunyabyaha. Kuri uyu wa mbere Papa Francis yatangaje ko umugabane wa Afrika ufite umwihariko ku muco wawo by'umwihariko kuri iri bwiriza ryo guha umugisha abaryamana bahuje ibitsina kuko bihabanye n'umuco w'umugabane wa Afrika. Umushumba wa Kiliziya ku isi yashimangiye ko nta muntu n'umwe ukwiye guhezwa mu rusengero kuko Imana ubwayo yemera kwakira buri muntu wese uje ayigana. Iryo bwiriza ryo guha umugisha abatinganyi ryasotse ku itariki ya 18 ukuboza umwaka ushize wa 2023 risaba abasaseridoti guha abatinganyi umugisha mu buryo busanzwe. Risobanura ko ari ntaho bihuriye n'isakaramentu rihabwa umugabo n'umugore bashyingiranywe. Kuri uyu wa mbere kandi Iran yanyonze abagabo bane bashinjwaga umugambi wo gukorana n'igihugu cya Isirayeli hagamijwe guhungabanya umutekano w'iki gihugu cya Iran kuko ngo bashinjwaga kuba intasi za Isirayeli. Abo bagabo uko ari bane ngo bari bamaze igihe bashinjwa gukorana na Isirayeli aho byavugaga ko baherewe imyitozo ku mugabane wa Afrika ngo mu buryo banabonanye na David Barini uyu ni umuyobozi w'urwego rw'ubutasi rwa Isirayeli. Ngo nyuma yo guhabwa iyo myitozo Iran isobanura ko binjiye muri iki gihugu cya Iran baciye muri Iraq. Leta ya Iran ivuga ko yabataye muri yombi ubwo bari bageze ku mugambi wa nyuma wo guturitsa uruganda rukora intwaro muri iki gihugu. Mu yandi makuru kandi Iran yahakanye yivuye inyuma ibyavugaga ko ariyo yaba iri inyuma y'uruhare rw'igitero cyagabwe mu gihugu cya Jordania ku birindiro by'igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kigahitana abasirikare batatu abandi batari bake bagakomereka. Nubwa mbere abasirikare ba Amerika babarizwa muri kiriya gice bahitanwa n'igitero nk'iki kuva intambara ihanganishije umutwe wa Hamas ukorera mu ntara ya Gaza n'igihugu cya Isirayeli yatangira. Ni mu gihe umutwe witwaje intwaro wo muri Iraq witwa Islamic Resistance nubwo utabyigambye mu buryo bweruye watangaje ko ejo ku cyumweru wagabye ibitero mu bice bitandukanye hafi y'umupaka uhuza amajyaruguru y'uburasirazuba bwa Jordania na Siriya ndetse no ku nkambi iri hafi y'ibirindiro bya Amerika aho bari abasirikare biciwe. Nyuma y'iki gitero perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yavuze ko abakoze ibingibi bagomba kubiryo. Mu yandi makuru ishyaka riri ku butegetsi muri Afrika y'Epfo ANC ryahagaritse Jacob Zuma wahoze ari perezida w'iki gihugu nyuma y'iminsi mike ashinze ishyaka rye. Amakuru yashyizwe hanze avuga ko Jacob Zuma yahagaritswe n'inama yahuje ubuyobozi bushya bwirishya. Ni nahangaha duhiniye amakuru twari twabateguriye. Mbashimire kuba mwarimu yakurikiye, nshimire na ekipe ngari y'abanyamakuru abatekinisiye badufashe kugira ngo abagereho ameze neza. Ye nitwa Kubwimana Vedaste, gahunda za TV10 ziracyakomeje.